Izina ry'Uwiteka ntirihabwe icyubahiro, kandi izina ry'Uwiteka nirishimwe cyane. Dusomye iri jambo, n'icyo usabwa, atura ibyiringiro. Iri jambo rifate nk'iryawe, ubuhanuzi bwakire nk'ubwawe, uvuge ngo ni ubwanjye. Imana ikwambika imbaraga, tuzafatikanya hamwe kuvuga imbaraga z'Imana n'ukuboko kw'Imana. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Haleluya! Ndabashoje, inshuti z'umusaraba wa Kirisito Yesu, mugira amahoro n'ibindi. Nezerewe Imana iduhaye aka kanya kugira ngo nanone twongere kuyikorera mu ndirimbo n'ijambo ry'Imana. Turi kumwe uyu munsi n'umukobwa wanjye Angel Izabayo. Tunezere kuboneka imbere ya kamera kugira ngo dutambutse ubutumwa bwiza. Reka tubanze dusenge. Mana nziza y'urukundo, duhawe umugisha uyu munsi kuko tubonetse imbere ya bene data kugira ngo tubabwire ubwiza bwawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nyemerera Mana, muri aka kanya Umwuka Wera w'Imana abe hamwe natwe, kandi imbaraga za Kirisito zidushoboze uyu murimo. Kandi niko nsengeye buri wese ugiye kumva ijambo ryawe, ugiye kumva indirimbo, reka bigire aho bimukura kandi bigire aho bimugeza, kuko uri Data wa twese. Izina ryawe ntirihabwe icyubahiro kubw'ubuntu, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazaresi, amen. Haleluya! Oh, twasaga nk'abarota ko dutashye, amarira atemba kubera ibyishimo, imitima yacu yari yuzuye agahinda, kuko nta mutabazi twari dufite. Twasaga nk'abarota ko dutashye, amarira atemba kubera ibyishimo, imitima yacu yari yuzuye agahinda, kuko nta mutabazi twari dufite. Turapfukama dutakira Uwiteka, aratwibuka adukiza amaboko y'abatujyanye iminyago, aradutahura tugera i Siyoni kubuntu bwe. Oh, haleluya! Kibabaje nuko benshi bibagiwe, imitima yabo iradamarara, birengagiza za ndahiro barahiye ubwo bari mu ishyamba ry'ikibira. I run away, fight for me. Haleluya, Yesu nashimwe bene data. Umuririmbyi aravuga ngo nishimira uburyo urwana intambara zanjye. Ntabwo nzi uburyo urwana intambara zanjye. Turashimira Imana iturwaniriye intambara, turashimira Imana iduhaye kubaho, turashimira Imana iduhaye guhumeka. Umwami Imana n'abamera umugisha cyane. Ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya mbere, turasoma n'umurongo waho wa 19, twumve icyo Imana ivugana natwe. 19 aravuga ngo bazakurwanya ariko ntibazakubasha, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro, Imana ibaha umugisha mwinshi cyane. Tubabanje kuririmba iyi ndirimbo nziza ivuga ngo ntabwo tuzi uburyo Imana irwana intambara zacu. Uyu munsi nkuzana ijambo rikubwira ngo ntutinye, nkuzana ijambo rikubwira ngo ntutinye. Icyasanye Satani ni ukwica no kuroga no kurimbura, ariko icyazanye Yesu ni ugukiza no kurokora. Izina ry'Uwiteka ntirihabwe icyubahiro, kandi izina ry'Uwiteka nirishimwe cyane. Dusomye iri jambo ritubwira ngo bazakurwanya ariko ntibazagutsinda, bazakuburanya ariko ntabwo bazagushobora. Nshuti yanjye, nje kukuzanira ihumure uyu munsi yuko Umwami Imana akuntumyeho kugira ngo izo ntambara wumvaga wari ufite, izo ntambara zari ziguteye ubwoba, Imana iravuze ngo ntutinye, Imana iravuze ngo nukuke umutima. Uyu munsi nari nkuzaniye ubutumwa bwawe bwakubwiraga ngo ntutinye. Imana ivuganye nawe uyu munsi ngo ntutinye, Imana ivuganye nawe ngo nukuke umutima. Nibyo, hari imbaraga z'umwanzi zigushikamiye, hari uburyo abanzi baguhagurukiye, kandi abo banzi ni abadayimoni n'abakozi ba Satani. Icyo bashaka ni ukurimbura ubuzima bwawe, icyo bashaka ni ukumaraho ubuzima bwawe, icyo bashaka ni ukugira ngo uzapfe ntacyo wigejejeho, ni ukugira ngo uzapfe urira upfane agahinda n'amaganya. Ariko nkuzaniye ubutumwa bwiza, nkuzaniye inkuru nziza uyu munsi ivuga ngo ntutinye, kuko Imana ivuganye nawe yuko bazakurwanya ariko batazagushobora. Nibyo, bazagerageza, abarozi bazagerageza kuroga ariko ntabwo bazakubasha, abicanyi bazagerageza kwica ariko ntabwo bizemera. Imana ishimwe cyane. Ntuterwe ubwoba n'iterabwoba rya Satani, ntuterwe ubwoba n'ibimenyetso uri kubona bikuriho umwanzi akugerereje, ntuterwe ubwoba n'izo ndwara zahagurukijwe n'umwanzi, kuko ijambo Uwiteka avuze ni iri yuko bakurwanya ariko batagushobora, yuko bakurwanya ariko batakubasha. Imana ihabwa icyubahiro, Imana ishyirwe hejuru. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Umubisha wacu yava hehe? Umubisha wacu yaturuka hehe? Imana ihimbazwe. Umuririmbyi araririmba aravuga ngo ikurinda ntihunikira ntisinzira. Ndabizi rwose Imana ikunumyeho kubera yuko wari ufite ubwoba, ubwo burwayi bwari buguteye ubwoba, imyaka umaze muri iyo ntambara yari iguteye ubwoba, kuko ubona uyimazemo igihe kirekire, nta kindi wabonaga imbere yawe, wahabonaga urupfu, wahabonaga ugiye gukorwa n'isoni, wahabonaga ugiye guseba, wahabonaga iby'abanzi be bakwifuriza aribyo bigiye kubaho. Ariko umva nkubwire ubutumwa bwiza, nje kukubwira ngo barahari kandi bararwana, ariko ngo ntabwo bazagushobora. Imana ikuntumyeho ngo ntabwo bazagushobora. Izagushobora. Ndavugana nawe wowe ujahajwe n'imbaraga z'abarozi. Imana yabikubwiye kenshi, Imana yabigushuriye kenshi. Kubera igihe bimaze, uba utangiye gucika intege no kunanirwa, uribwira yuko ugiye gupfa, ariko ntabwo ariko bimeze. Imana ikuntumyeho, irambwira ngo ntabwo bazagushobora, abarozi ntabwo bazagushobora. Umva mubwire, kwatura habamo imbaraga. Ndashaka waturira ijambo, uvuge ngo ntabwo bazanshobora, uvuge ngo Imana iri kumwe nanjye, uvuge ngo Imana iri mu ruhande rwanjye. Reka nkubwire, murabizi nza kenshi imbere yanyu hari ubundi butumwa nzanye, ariko uyu munsi nzanye ubutumwa Imana impaye kuvugana nawe, kandi yuko nubwo bakurwanya ariko batazagushobora, kubera yuko Imana iri mu ruhande rwawe. Hari ibyo bifuza, hari ibyo baplanninga, hari n'ibindi bari guplanninga, ariko ubutumwa bwiza buravuze ngo ntabwo bazagushobora. Ni ijambo ry'Imana twasomye ritavangirwa, ijambo ry'Imana ry'ubuhanuzi. Ahariyo nza kukubwira nakoresheje iri jambo ry'Imana, ntabwo wari kubyemera. Dore ubuhanuzi bukuru buravuze ngo barakurwanya ariko ntabwo bazagushobora. Uriho atura ubuzima, atura ibyiringiro. Niwongere kwiganyira, niwongere kuvuga yuko upfuye, nubone yuko uzapfa utyo. Hoya, abiringira Imana ntabwo ariko bameze. Ndagira ngo muri aka kanya wongere wizere Imana. Ndagira ngo muri aka kanya wongere wiringire Imana. Ndagira ngo muri aka kanya wongere kwatura ibyiringiro mu kanwa kawe, wongere kwatura amagambo y'ibyiringiro, wongere kwatura amagambo y'ishimwe yuko Imana ivuganye nawe yuko batazagushobora. Imana ikuntumye kugira ngo nkubwire yuko iki atari cyo gihe cyawe cyo gupfa. Dawidi yaravuze ngo mba nararabye iyo niko nzabona kugira neza kw'Imana. Haleluya! Dawidi yaravuze ngo mba nararabye iyo nizera yuko nzabona kugira neza k'Uwiteka mu isi y'abazima. Uyu munsi watura ibyiringiro, niwumve yuko birangiye, niwumve yuko bicitse, ahubwo Imana yacu iracyagufiteho gahunda. Nta byinshi mvuga uyu munsi, ni ubutumwa nari nkuzaniye bukubwira ngo Imana iracyagufiteho gahunda. Ni ubutumwa nari nkuzaniye nkubwira ngo bazakurwanya ariko ntabwo bazagushobora. Imana iravuze ngo ntabwo bazagushobora. Imana ishimwe cyane. Umuririmbyi yararirimbye, aravuga ngo bwira abanzi bawe ko bitagishobotse, inzobo bagucukuriye baziteremo insina. Bari bihaye yuko uyu mwaka utangiye ariko utazawumara, ariko umva ubutumwa bwiza, ntabwo bazagushobora. Uzawurya, uzawubamo, n'undi utaha uzawubamo, n'undi utaha uzawugeramo, kubera yuko Imana igushyigikiye, kubera yuko Imana iri mu ruhande rwawe. Reka nkubwire ngo iyi Mana ivugana natwe ntabwo yibeshya, iyi Mana ivugana natwe ntabwo iruha, iyi Mana ivugana natwe ntisaza, iyi Mana ivugana natwe ntabwo yimuka. Yesu Kirisito uko yari kera n'uyu munsi ni kari. Reka ngusengere. Icyo ngusaba ni iki gusa: atura ibyiringiro. Haleluya! Atura ibyiringiro. Reka kuraga, ntabwo urapfa. Reka kuraga, ntabwo bari bugushobore, ntabwo amahembe ari bugushobore, nta gitega kiri bugushobore, nta nyabingi ziri bugushobore, nta mucwezi uri bugushobore, nta mwicanyi uri bugushobore, nta mugambanyi uri bugushobore, nta ndwara iri bugushobore. Yewe, kubera iki? Kubera yuko Imana ivuze ko bitagushobora, ntabwo bigushobora. Nimba Imana ivuze, ibivuze. Umva nkubwire, ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo bizashoboka, kubera yuko Imana iri kumwe nawe. Ntabwo birashoboka, kubera yuko Imana igufiteho umugambi mwiza. Imana iguha umugisha cyane. Nicyo usabwa, atura ibyiringiro. Iri jambo rifate nk'iryawe, ubuhanuzi bwakire nk'ubwawe, uvuge ngo ni ubwanjye, ntabwo binshobora. Ubwire indwara ngo wa ndwara we, wari uri kumbabaza ariko nabimenye, ntabwo uri bunshobore. Waba ukenewe, wari uri kumbabaza ariko ntabwo uri bunshobore. Wa bibazo we, wari uri kunaniza ariko ntabwo uri bunshobore. Nje kukubwira ngo ntabwo biri bugushobore. Nawe ubyature, ubibwire ngo ntabwo muri bunshobore, kubera yuko Imana iri kumwe nanjye. Yesu aguha umugisha, Yesu akwambika imbaraga, Yesu agukomereze mu byiringiro. Imana iri kumwe nawe. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu. Icyo ngusaba gusa, watura ibyiringiro, uvuge ngo ntabwo biri bunshobore. Wizere Imana, uzamura ibyiringiro byawe. byabo hejuru. Ejo tuzafatikanya gushima. Uzampamagara umbwira ngo ntabwo byanshoboye, uzanyandikira umbwira ngo burya Imana iyo ivuze iranasohoza, Imana ntabwo ibeshya. Uzatanga ubuhamya uvuge ngo nabonaga mfuye, nabonaga binshoboye, ariko Imana ivuganye nanjye ngarukana ubuzima, ngarukana ubuzima mu izina rya Yesu. Wowe wari urwaye bugaruke, wowe wari uri mu bibazo bigaruke mu izina rya Yesu. Imana igukomeze, Imana ikwambike imbaraga. Tuzafatikanya hamwe kuvuga imbaraga z'Imana n'ukuboko kw'Imana. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Data, mu izina rya Yesu uhimbazwe. Nubwo turi mu isi y'ibibazo, ariko uri mu ijuru ry'ibisubizo, kandi urabizi yuko turi aho intebe ya Satani iba. Niyo mpamvu turwanirira, niyo mpamvu duhumuriza, niyo mpamvu uvugana natwe. Ndasengera uyu mwene data, mushiki wacu wari unaniwe, wari ucitse intege, yari yumva birangiye, ariko uhimbazwe kubw'ubutumwa bwiza uduhaye, utanze, ubwiye uyu mwene data, uyu wari urwaye, uyu wari uri mu nzitane y'ibibazo, yuko ibyo byose bitazamushobora, ko kabayeho. Haleluya! Nabeho, natuye nanjye kubaho, natuye ubuzima. Ibyamuhangaraga reka bihangare, ibyamunanizaga turabinanije mu mbaraga z'umusaraba wa Kristo Yesu. Reka urukundo rwa Kristo ruganze ku mwana wawe, ruganze ku bantu bawe, ko kuri Data wa twese kandi ko kuri ibyiringiro. Urakoze kuko umukomeje, urakoze ko kuri igitangaza. Izina ryawe icyubahiro, kuko utanze ubuzima ku bari bapfuye, ubuzima bwari busesekaye ukaba wongeye kuburundarunda. Izina rye nirihabwe icyubahiro mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Atura ibyiringiro byawe, ubwire ibyagukangaga, ubibwire ngo ni muri bunshobore mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha.